nahageze amafaranga ntago ari cyo kibazo kutazi igihe watindiye ibintu byanyu byawe birimo imyakwa njye nanga diri uzanjye kuri ijana ku ijana urumva njye nabikubwiye mani cyasi njye ntabwo ndi gukina nawe abapolisi umwana ntabwo bayi banguka amafaranga hari polisi wazanye reka nzemo gusanga ndi nabyo twatuboro ndi nabyo wihumura kanda mugero gahunda ndayifite njye sindi maneko rwose mu bwishu rero gahunda yahari ikibazo si amafaranga kandi ubanguke njye nahaje naje njye ndaje magusanga ndi kukwigira ku mafaranga yanjye ibintu byose ubonye igihe naguhamagaye se ubwo wawe ni byose ubonye kuza ku mafaranga yanjye icyo mukunda kugora kandi wawe ukazanye se kazana umutwe mwikara ishyushye wamubwira nzana iki nuko umuteza abantu baramutse bamfashe uzana ibintu by'ubuparapara ndabukubita umutwe nakawuhongora umutwe waso gasosora amaraso mu mutwe muri ubwo butwe bwawe we wambwiye icyo wanzaniye wa mahero ese kandi nawe ndakubangamiye utambangamira se nicyo wamamagariye ese ubwo nkubangamiye hiki unumya akabure kamwe nakunumya akantu nzanye kuzana ibintu by'imino ufite amafaranga ubonye boro amafaranga se ndayafite icyo bwa papa wanjye n'umupolisi we zamukamereze zamutuntu kenzi we n'amafaranga ndayamaye ibintu bigenda bigapfa bigapfuka nikuza kumva umutubure veni rwanda naho muhera abantu bagwe mu marigoti awujishe se byaramwishe da nawe uzi kujya urambira utuntu kenze abene yaruza se upfuye ninde bamubaza ese reka njye ndi muri societe unyigoni nahaye umuntu ibintu nk'ibyo byose ni umucuruzi se uskuraje mubwije ukuri ibintu byose nabyo mfite none ukabumagaze mu maso ukora iki wogahagarara mu ikara ishyushye ugakwitwa n'inkuba we igiye ibyo wanzaniye zamura so wanyu se nde ndazamura utubure ntabwo nzamura papa asinda muzamura namuzanye kazamura utubure gakeza Jesus ni kuri kaga kode se ku kantu kangana gutya akakantu kamwe konye ngo nkweze kuri kode kandi kintu gipfuni cyakwa ukubito sana cyawa wazanye na polisi sha naguteza rero ngazamura amafaranga ngaho ngiya kode bikote nayo mfite nyafite mu ntoki we yazanye mfite n'abandi bajama ndi gukorera ariko byo ngerezaho kugihe kandi bamwishyuye neza kera utesha kuri kumwe igiceri cy'ijana aya se si menshi akantu kamwe sikaguhijana nakubwije kuri ntabwo wanga igiceri cy'ijana nzacyemere amafaranga yose nayo nkuhaye ngaruye 80 menshi cyandi kwemeye kuko uri umuntu wanje nuko nsanze uri inshuti yanjye ariko sanze ucuruzaho imizigo uko mwera umugina w'ubutuma mukubisana okay kagira amahoro sha uzongeye kunyihamagarira usangira mu mukire nje gufata mu mwobo sawa byaje uzumva gutese iki nicyo kibi cyanyu rero nakantu ufite se ngo nta niyo mpamvu nanjye kugakuramo hakiri kare nyine urashaka kwikura none hasi mayi uramenye ako kantu ni kabi bitavuga ntabwo ubona ko mwagiye nzwinga gutunga Verimani vini si umuntu w'umupfuka
Ibyo birakufitiye utuntu ndi kwitamo wakina. N'ibyo nyine ntabwo utumve n'utumve. Cyane natwe ufite. Semari witinya polisi, polisi nukubacenga abakumbi. Apolisi nukubacenga. Nukubacenga ahubwo bikora cyane muri abana polisi nagera gunyitinya abapolisi. Ufite takiya danje nyira njya kubwiza ukuri yuko abapolisi ntacyo mu nyange baza bamasa. Bwabikore nyine walayi. Kubikora ndabikora ariko umuntu arabanza agatunga. Neza n'abapolisi bahari. Nakubwiye ko ntabwo bwa polisi. Nimba ntabwo banyine banzu urebe nimba ntabwo ubwo bwa nibi biboro ni iki gipedero cyaje we bikore mani umva se gabanya amagambo zamura ibyo zamura mani amagambo nayo mfite nge nakubwiye bikore nyine nge nakubwiye ko ntabwo nge nyine polisi niba utabatinye bikore vuba vuba nyine nyitondesha nyihutisha sura ndakwitondesha winyihutisha kuko unanyihutisha nakomeza izindi gahunda kuko mba mfite abantu benshi unyihutisha wakomeza izindi gahunda kwihutisha boy niba utabishaka bireke mani nge nifite taki idasanzwe niba ufite boro zinzwinga nawe nguzwinga ibindi ukuzwingara we nzwinga tugaruka tujyaga ahantu turagera iwe mwabizo boro wabinywera k'abapolisi ibyo siri kureba cyambe n'amafaranga yanjye ndago amafaranga ngi wanayegumanye kuko mba mfite abakira benshi gahe kireho nari bikireho niba udashaka nicireho mwese niba udashaka we bikore mani iviremo we kubikora ubundi abikora ntibinyihutira kuko ufite ayo magambo amagambo yo kuba nyafite ndayafite n'ayanjye ntabwo bireba bitandi banjye boro nanjye ngagwicira ibyanjye burya ibiceri byo ubundi se kanziguhe kandi kamwe boro urose ko ndayiguha Nemba nkubwira ko nta abapolisi nge ndabafitiye nge ntabwo abapolisi buriya niyo banazo nge ntabwo bananganga nge ntabwo bananganga kubera ko abapolisi bino bintu babikoze nyifite imyaka 8 kugena nabikuranya abapolisi nge ntabwo bananganga Akimyenda gipolisi yakuru n'inyizo polisi y'ibinacatse kuri kwimana yawe uri umupolisi no munzira kugira ubwoba no fata ko washakaga naho ugafata sifata ibyo ufata wanza gufata akabureka washakaga se hari imyenda ya polisi ariko nango nari ko umupolisi batira imyenda ya polisi reka babarira urakanywa se kugira ngo mwitango nawe ko Shye afande winkanyaga wese ko akanyaza abantu babandi bahibye bimucyo ni wese mbihaye ubihaye nde afande nari nzi ko ngiye kurugwa none mbonye afande babara nago mbizi rwose wagiye gakuru utazi se tugende afande ujya kuri ribu se uranjyana kumara iki akanyura katiwe imyaka ingahe 25